iri jambo nararihawe ndabwirwa ngo nzabwira abantu ngo niducure umuborogo niturire niducure umuborogo irambwira ngo abasinzi bacure umuborogo abasambanye bacure umuborogo abantu bose biyambika ibigunira ngo kubera ko uburakari bw'Uwiteka butugezeho abantu bose biyambika ibigunira abantu bose bahindukirira Imana abantu bose bagaruke kubera ko uburakari bw'Uwiteka bitugezeho Uwiteka aravuga ati Zaburi nshya tangire wamaniye ko akaboko kagiye ku ntebe yego ndagusuje mu izina rya Yesu Kristo wowe wahisemo gukurikira Zaburi nshya uyu munsi amahoro y'Imana abane nawe nitwa Pamphile ndi kumwe na Thierry ni utuma amajwi n'amashusho biri buze bimeze nk'uko uri kubibona tugize umugisha wo kongera kubana n'uyu mubyeyi ntabwo ari ubwa mbere ndumva yari inshuro ya gatatu tukwakiriye kuri Zaburi nshya nagira ngo tugusabe usuhuze abadukurikiye ubibwire amazina naho waturutse ni kareba ndabasuhuje mwese bakunzi ba Zaburi nshya Yesu ashimwe cyane nitwa Nyirakamana Marie Jose naturutse icyangugu mu karere ka Nyamasheke nishimiye kongera kubana n'abakunzi ba Zaburi nshya akuse Jose ubwo ubivuze ngo waturutse Nyamasheke se uyu munsi cyangwa niho uvuka akabutuye muri Kigali mvuka Nyamasheke ni naho ntuye n'urugendo rukomeye kugera ahangaha naje mu ijoro ryakeye naraye inanga yego hanyuma ubwo duherukana waraduhaye watuganije ku buhamya curi imwe indi nshuro tuganiriza ku butumwa Imana yari yaguhaye icyo gihe uyu munsi noneho bwo wavuye cyangwa ugari wuje hano kuri Zaburi gusa cyangwa nyine waje gusura family yaravuga utari ko kansuze n'inshuti ziba kuri Zaburi nge uyu munsi nubundi Imana yantumye kuburira abakunzi ba Zaburi nshya wavuye cyangwa ari kikuzanye navuye cyangwa ugo ari cyo kinzanye gusa waje muri bisi umeze gute naje ndi monsenga kuko y'Imana idutumye ugenda uru gusenga nyine ngo ibane nawe bantu mugenda muri bisi cyane cyane muri rusange anabara batega moto mujye mwihangana ejo bundi naye ndi gusenga Imana imbwiye ibintu byiza ngiye kumva numva na Satani waraje arambwiye ati Pamphile ntabwo ejo uzancika nzakugoroka mu muhanda uko bizagenda kose ntiye kagira inkuru urangarika mu muhanda mpita mbwira Imana ntibyo Satani avuze urabyumvishe nabyo Satani arahiga arambwiye ati uko bizagenda kose ejo nzakugaruka mu muhanda mfata uzi kino umwanzuro nafashe tsiye nafashe umwanzuro wo kutava mu rugo umunsi wose hanyuma hanyuma gashyigira nkigura njya kureba umugore wabaga mu rutare uwo munsi nabyibagiwe twaragiye ndi na moto nabwo ana kicukiro centre nageze hana Nyabugogo motara riruka nka depasse ikamyo hamwe haba cya Sofia muri kuri Poaroro ujya Nyabugogo uvuye kuri kurya cyagi kiraro cy'ambere imodoka iradukatana motara ikubita my friend nibonye nkabanga y'urukatara vuyemo ngo rapfa rwavuyemo sinagira icyo mba nta kibazo nagize rero ibi mbivuze ku bantu bagenda muri bisi mujye mwitonda hari abantu mugendana nabo baba bafite ibibazo nk'uyu muntu niba yavuye cyangwa Imana ibizi neza kwije muzanye hano na Satani arabizi bivuze ngo wagendaga buriya hari nk'abademoni agenda tubara amapine ariko ntashire mu mwuka bashaka kuyireka kwa ngutagera hano mukwiye kujya musengera ingendo zose nk'umumotari njyewe twavuye abantu bakamaze bitese njyewe bagahina nifite nengatewe n'umumotari n'abantu uyu mumotari disi ntiharazi ikintu ahetse kuri icyo kibazo ntabwo byumvikana ukuntu twagonze iyo modoka yaradukatanye umumotari afunga feri biranga turayikubita kandi twese ntitwagira ikintu tubu ariko nyine nshimye Imana ko yandokora urupfu rukomeye gutyo byari ikintu kitoroshye rero n'abantu mujya mugenda mu modoka mbye mwitonda ari giye gusanga uri kujyana n'umuntu uri gusenga afite ibyo ari kurwana nabyo ntubibona kubera ko Satani atifuza ko uwo muntu agera ubu ni umuntu mwazanye muri bisi barazi ko yageze amahoro ariko ntazi ko hari amasengesho yari abiri inyuma tuguhaye ikaze rero nagira ngo twakire tugusengere noneho utuganirire uko umwuka wera yagutumye cyo bikora ndibuka ko ubushize rimwe mu bahanuzi utajya baza bavuga ibintu byoroshye binashimisha abantu kubyumva kubera ko abantu twishimira kumva ibintu ni hari igihe Yeremiya niwe wavuze yabihanuye ngo Abisirayeli baragize igihe kubera kwanga kumva ijwi ry'Imana akaba ati n'umuhanuzi w'ibinyoma natubeshye nta kibazo
ni bakomeze batubeshye turabizi ko batubeshye ariko batubeshye hari igihe kigera abantu bakagwa ku rwego bashaka ko n'umuntu yababeshya ariko akababwira ibintu byiza rero nagira ngo ngusengere umwuka wera akuyobore muri byose udufundira gaseke nkuko umwuka yakagutekereje mana ndagushimiye kuko utwemereye gukora iki kiganiro n'ubuntu bwawe biva ku mbaraga tubishyiramo nta nubwo biva ku butoni dufite mu bantu cyangwa ku kindi kintu cyari cyose turusha abandi n'ubuntu watugiriye ukaduhamagara uyu muhamagaro turakwingize muri kino kiganiro kugira ngo bane natwe umuntu wese udukurikiye yumva imana ubundi bushya kandi turasenze kugira ngo umwuka wera tubeho cyane be kuri tsiri kubanga bw'ibyuma akigikire yo mubyeyi ugiye kutuganirira kandi umwuka wera arenga ibyo yinjire muri ishusho yinjire no muri irijwi kugira ngo avugane n'umutima uje kudukurikira kitavuga imana cyose gicicekere aha hantu ahubwo icyubahiro cyawe kigaragare muri kino kiganiro bisabye imana mu izina rya Yesu amen ngiyewe ngo hayakanye kuyango tuganirire kuko yo umuntu ambiye ko ari ubutumwa nyine nta comment mbandi bushireho urabutamutsa ngo imana abwo haye bwoza no kudusoza dusengera nta kundi urakoze murakoze mbere yo gutanga ubutumwa mbanje gushima imana yangiriye neza ngera hangaha mu nzira tugenda duhura n'ibintu bikomeye byinshi ariko imana ishime ko nahageze imana ihabwe icyubahiro ngiye gutambutsa rero ubutumwa mu ijambo ry'imana ariko mbere yuko mbutambutsa ndabanza mvuga uko nabuhawe nahawe ubutumwa ku itariki 28 z'ukwa karindwi muri 2017 mbuhabwa ubwo butumwa mbwirwa ku busengera ariko sinabwirwa aho nzabujyana kuva muri 2017 ubwo mu kwa gatanu naye ndi gusengera ubutumwa kugeza mu kwa gatanu kuri 28 n'ubundi nibwo Imana yambwiye ngo ubutumwa uzabushyire abakunzi ba Zaburi Nshya. Imana ishimwe rero ko igiye kudufasha kubana nk'ubu butumwa kandi ko hari icyo buramarira imitima yacu Imana ihabwe icyubahiro. Ubwo butumwa Imana yarambwiye ngo nimpagarare mpereza mikoro mbona imeze nka ya yindi bakoresha bavuga imiganda cyangwa amatangazo iyo bajya bakunda kwita ngo megafone. Mbona irambwiye ngo nimpagarare ku musozi ngo mvuze impanda. Iyo mpanda yampaye ya mbere yarambwiye ngo mvuze impanda umpagarare ku musozi wa mbere mvuze impanda iri muri Zekariya ibice 14 umurongo wa mbere kugeza uwa 10 kugeza uwa 7 umuhanuzi Zekariya ibice 14 umurongo wa mbere kugeza umurongo wa 7 iyo mpanda iri muri Zekariya ibice 14 umurongo wa mbere kugeza kuwa 7 iravuga ngo umunsi w'Uwiteka dore hazaba umunsi w'Uwiteka ubwo bazagabanira iminyago muri wowe nzakoranya amahanga yose ateri Yerusalemu kandi umurwa uzahindurwa amazu azasahurwa n'abagore bazabenda ku gahato igice cy'abantu bo mu murwa bazajyanwa ari imbohe ariko abazaba barokotse muri wo ntibazatsembwa maze Uwiteka azahurura arwane n'ayo mahanga nk'uko yajyaga arwana mu ntambara uwo munsi azashinga ibirenge bye ku musozi wa Erayono werekeye i Yerusalemu iburasirazuba uwo musozi wa Erayono uzasadukamo kabiri uhereye iburasirazuba ugeze iburengerazuba uzacikamo igikombe kinini cyane igice cy'umusozi kimwe kizashinguka kigikasikasi ikindi kizajya ikusi muzahunga munyure mu gikombe cy'imisozi yanjye kuko igikombe cy'iyo misozi kizagera aseri nuko muzahunga nk'uko mwahungaga igishyitsi cy'isi cyabaye ku ngoma ya Uziya umwami w'Abayuda maze Uwiteka Imana yanjye izazana n'abera bayo bose
nuko uwo munsi ntihazabaho umucyo urabagirana kandi nta ntuzaba ikibunda ahubwo uzaba umunsi umwe uzwi n'Uwiteka utaramanywa ntube nijoro ariko nibigera nimugoroba hazaba umucyo iyo niyo mpanda Uwiteka yambwiye ngo nzavuze bwa mbere yampaye iyindi mpanda arambwira ngo nintongere mfate iyo megafone njye ku wundi musozi mvuze impanda iri muri Ezekiyeli ibice 10 umurongo wa 19 Ezekiyeli ibice 7 umurongo wa 10 kugeza ku wa 19 Ezekiyeli 7 10 kugeza 19 Dore wa munsi nguyu uraje igihano cyawe kirasohoye inkoni iragushibukiye ubwibone bukomezeho urugomo rurahagurutse ni nk'inkoni ihana ibibi nta uzasigara muri bo mu nteko zabo no mu butunzi bwabo nta kizahasigara habe n'icyubahiro cyabo igihe kirasohoye umunsi uri hafi umuguzi ye kwishima n'ugurwaho ye kuganya kuko umujinya ugeze ku nteko zawo zose kuko ugurwaho atazasubira ku byaguzwe naho byaba bikiraho kuko iyerekwa ryerekeye ku nteko zaho zose ritazahinduka ukundi kandi nta uzikomeza ari mu bibi kandi kiriho impanda zirahuruje ibintu byose barabiringaniza ariko nta numwe wagiye mu ntambara kuko uburakari bwanjye buri ku nteko zaho zose hanze hari inkota kandi imbere hari icyorezo n'inzara uri mu gasozi azicwa n'inkota nawe uri mu murwa uzatsembwa n'inzara n'icyorezo ariko abacitse ku icumu bazahungira mu misozi bameze nk'inuma zo mu bikombe bose bazaba baganya umuntu wese aborozwa n'ibibi bye amaboko yose azatentebuka n'intege zose zizacika zibe nk'amazi kandi bazayakenyera ibigunira biteye ubwoba bibatwikire bose bazagira ipfunwe mu maso habo kandi no ku mitwe yabo bose hazaba habaye inkomborera bazajugunya ifeza yabo mu nzira n'izahabu yabo izababera nk'ikintu cyanduye ifeza yabo n'izahabu yabo ntabwo bizashobora kubarokora ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka ntabwo bizahaza ubugingo bwabo habe n'amara yabo kuko byababereye igisitaza cyo kubagusha mu byaha Yesu ashimwe nakomeje guhabwa irindi jambo nongera mbona mpawe iyo megafone ndabwirwa ngo ninje ku musozi n'ubundi ku wundi musozi ngo mpagarare nongere mvuze iyindi mpanda iri muri Yesaya ibice 21 Yesaya ibice 21 wowe ukurikira ijambo uryumve kandi uriha agaciro wumve iyo mpanda kandi iyo mpanda igira ahantu igukura Yesaya ibice 21 murongo wa 16 kugera ku wa 17 Yesaya 21 murongo wa 16 kugera ku wa 17 iyo mpanda yo muri Yesaya iravuga ngo Uwiteka arambwira ati umwaka utarashira uhanye n'imyaka y'abakorera ibihembo icyubahiro cy'ikaderi kizashira abazasigara ku mubare w'abarashi n'intwari z'abakedari bazaba imbarwa kuko Uwiteka Imana ya Isirayeli ariyo ibivuze Imana ishimwe nongeye mpabwa iyindi mpanda iri muri Yeremiya ibice byaho 4 Yeremiya 4 murongo wa 7 kugera ku wa 10 haravuga ngo Yeremiya 4 murongo wa 7 kugera ku wa 10 haravuga ngo
intare yasohotse mu kibira cyayo kandi umurimbuzi w'amahanga yarahagurutse aviwe azanywe no guhindura igihugu cyawe umwirare n'imidugudu yawe ikaba imisaka igasigara itagira uyituyemo nuko nimukenyera ibigunira mucuru muborogo murire kuko uburakari bukaze bw'Uwiteka butatuvuyeho Uwiteka aravuga ati uwo munsi umutima w'umwami uziheba n'imitima y'ibikomangoma nayo kandi abatambyi bazumirwa n'abahanuzi bazashoberwa maze ndavuga nti ayi man mwami Uwiteka n'ukuri washutse aba bantu n'abi Yerusalemu ubwo wavugaga ati muzagira amahoro none inkota ikaba ibageze no ku mutima Yesu ashimwe iri jambo nararihawe ndabwirwa ngo nzabwira aba bantu ngo niducure umuborogo niturire niducure umuborogo irambwira ngo abasinzi bacure umuborogo abasambanyi bacure umuborogo abantu bose biyambika ibigunira ngo kubera ko uburakari bw'Uwiteka butugezeho abantu bose biyambika ibigunira abantu bose bahindukirira Imana abantu bose bagaruke kubera ko uburakari bw'Uwiteka bitugezeho yarambwiye kandi ngo nzababwire ngo hagiye kubaho ibihe bidasanzwe yarambwiye ngo ibyo bihe bidasanzwe bizaba ku muntu wese umuntu wese azabyumva abagore batwite bazabyumva umwana uri mu nda batwite azabyumva abana b'impinja bazabyumva ahantu hose umuntu azaba ari ngo azumva ko ibyo bihe bidasanzwe byabaye irambwira ngo nzavuge ko hagiye kugwa imvura Yarambwiye ngo ni imvura izagwa ngo iyo mvura izaba irimo amahindu ngo iyo mvura azaba ari imvura ikabije iyo mvura izaba irimo inkuba iyo mvura izaba irimo imirabyo iyo mvura izaba iteye ubwoba waba uri mu nzu uzanyagirwa nayo waba uri mu muhanda ugenda uzanyagirwa nayo waba wicaye uzanyagirwa n'iyo mvura Imana yambwiye ko iyo ari imvura igiye kugwa kandi kaga umuntu wese akamenya ko yaguye yarambwiye ngo iyo mvura Nabonye iyo mvura igwa ngo iminsi itatu iragwa iminsi itatu ijoro n'amanywa abantu bose baranyagirwa abantu babura ahantu bihisha abantu babura umutaka Imana irambwira ngo mbwire abantu ngo nibashakisha umutaka umuntu wese ashaka umutaka wo kujyamo kubera ko nabonaga bari mu mutaka aribo batari kunyagirwa ariko bari mu nzu bo wabonaga inzu zavuye izindi zavuye hamabati nkabona abantu bose baranyagirwa irambwira ngo abantu bashaka umutaka kandi bashaka umutaka bigishoboka bashaka umutaka mw'iki gihe bacura umuborogo buname bahamagara Imana ngo Imana nayo yiteguye kubarengera ijambo Imana yampaye riryo ngiryo yari yambwiye ngo mvuze impanda impanda niyo nayo naje kuvuza yambwiye kuyivuza mu bice bine byo muri Bibiliya nayivugijemo wowe ukurikira ijambo wumva iyo mpanda kandi uyubahirize reka dusenge Imana tuyishime kubwo ijambo ryayo Imana ihabwe icyubahiro turagushimiye cyane Uwiteka ndagushimiye kubera ko wemeye neza kongera kuri Zaburi Nshya nkabasha gusohoza ubutumwa wampaye narimbumaranye igihe kinini nsenga narimaze igihe kinini nguhamagara narimaze igihe kinini mbaza ahantu ubu butumwa nzabujyana ndagushimiye ko wemeye ko ari ahangaha kuri Zaburi Nshya mbugeza ndagushimiye ko wanyemereye nkagera aha hantu nkabasha kubuvuga impanda wambwiye kuvuza ndazivugije impanda wambwiye kuvuza ndayivugije nyivugije ku misozi aho wambwiye kuyivuza mbwiye abantu bose ngo bumve iyo mpanda mwami ijambo ryawe ryarambwiye ngo nutuma umuburizi akajya kuburira abantu nta akavuga amaraso yabo ntazamubarweho ariko ngo abo bantu nibatumva amaraso yabo ntazabarwe kuwo muntu kubera ko azaba yababuriye nanjye impanda wambwiye kuvuza ndayivugije nyemerera umuntu wese umvise iyi impanda Uwiteka umufashe
kandi umuhe gucura umuborogo, umuhe kunama, umuhe guca bugufi, umuhe kukumenya. Izina ryawe Yesu rihabwe icyubahiro. Tugushimiye kubwa ijambo ryawe, tugushimiye kubanye natwe, tugushimiye kugira neza. Nuko dusengeye abantu bose bazumvira ijambo ryawe, bazumviye impanda wanyohereje kuvuza. Nyemerera Uwiteka imitima yabo izabane nawe, kandi n'ukuri iri jambo ryawe rizagira icyo rihindura. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, urakarama n'uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Byari binanciyeho gatoya, ariko nabwiwe kubabwira bakamera nk'abantu binini we abo Yona yari yatumweho. Igihe Yona yabatumwaga hakanga kujyayo agahunga ifikaza kumumira, ariko ikamuruka aho yari yatumwe, yababwiye ubutumwa Imana yari yamutumyeho. Baca bugufi, bambara ibigunira, barasenga, biyiriza ubusa, barihana. Imana irabababarira, ibyago byari byateguwe kuri bo ntibyababaho. Iryo ni ryo jambo Imana yambwiye ngo abantu nibemera bagaca bugufi, bagacura umuborogo, bagatakira Imana, nayo izabababarira. Ubwo umuntu waba ukurikiye Zaburi Nshya wese namusaba guca bugufi, agatakira Imana, nayo ikatubabarira. Muri 2017 mbihabwa, Imana yarambwiye ngo uzamara igihe usengera bino bintu. Ubwo namaze igihe mbisengera, ariko nka Imana ikambwira ko igihe cyo kujya gutanga ubwo butumwa kitaragera, cyane ko yari itaranambwira ahantu nzabujyana. Nk'uko kwezi rero kwa gatanu kuri 2028 nibwo yambwiye ngo ubwo butumwa ajya wabujyana, igihe cyabwo ni iki ngiki. Mbuhabwa nari ndi gusenga, nari mvuye mu ivugabutumwa ndi gusenga, ngera ahantu imvura irimo inyagira, Imana irambwira ngo hagarara aho ngaho. Hari mu mvura yari nyinshi cyane, nari mvuye gusenga ari mu misozi, nta naho kugama mfite, ndahagarara. Uko nari ndi kugenda nsenga, numva ijwi rimbwira ngo bamaso nkwereke, mbona imvura ariko itari nk'iyo ndi kunyagirwa, kuko nazengurukijwe ndi kubwirwa ngo ni imvura. Genda ku muhanda ngasanga abantu bahari banyagiwe, genda mu nzu ngasanga bahari banyagiwe, mbona inkuba nyinshi cyane. Nabihawe mu iyerekwa rero mu iryo sengesho, nari ndi gusenga ndi mu nzira ndi kunyagirwa mu iyo mvura. Imana yarambwiye ngo mu iryo jambo ugende ubwire abantu ko hagiye kugwa imvura, ariko iyo mvura yaba ari uri mu gihugu azayumva, ndetse n'uri mu maha uri hanze y'igihugu ayumve. Irambwira ngo iyo mvura uko izagwa kuri buri muntu ku giti cye. Uko ishobora kukungwaho siko undi muntu izamugwaho, ariko umuntu wese izamugwaho. Nibwo yambwiye ngo hanze hari inkota, imbere hari icyorezo ndetse n'inzara. Utazanyagirwa n'inkota azanyagirwa n'icyorezo, utazanyagirwa n'icyorezo azanyagirwa n'inzara. Igisubizo ni ijambo Imana yampaye ryo kuba abantu bacura umuborogo, kubera ko ifitiye abantu uburakari bw'ibyo bakoze. Ni ugucura umuborogo tugahindukira nka kumwe abinini we bahindukiye. Turagushimiye Mwami Imana yacu, nushimwe kubera kuri Imana yacu bwite, nuhimbazwe kubera kudukunda. Uradukunda watanze umwana wawe Yesu Kristo ku musaraba, kuko twacumuye turi abanyabyaha. N'ubundi rero ijambo ryawe ritugezeho rituburira, nyemerera umuntu wese uryumvise akemera guca bugufi, akemera guhindukira nk'uko abinini we bahindukiye, bagasenga bakaguhamagara. Ubyemeye wese umuha uburinzi, kandi ubyemeye wese inzara, icyorezo ndetse n'inkota ubimurinde, kuko yemeye guca bugufi. Uradukunda, ntabwo watureka. Ndagushimiye kubera ko abantu bawe ubakunda, kandi ndagushimiye kuremera guca bugufi, uramubabarira. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Zaburi Nshya. Yacu mwami
kwegera humura maso imitima yacu tubashe kubona bwiza kukwegera mwami imitima yacu isabane nawe Subguzaza gutwara bawe bakumviye bakiri mwisi
ubwa usarangurura n'ijwi rirega hamwe n'ijwi ry'amarayika ukomeye n'impanda imana ibituro byaheranya bawe bose basinziririye muri wowe bizakingurwa na twabazaba bakiriho bakiri maso duhindurwe duhere ko tumusanganire barahirwa bari maso kugeza yasagarutse barahirwa bari maso kugeza yasagarutse ntituzicuza igihe twatanze tumwumvira muri iyi si tuzaruhuka tuzanezerwa tubonye Yesu twategereje Maranata, Maranata Maranisha nyimi wabaro kubwira nayo magambo Megumishi muzabudikisi Itorero rimaze gutaha Kuko umucyo wayimurikiraga Kuva ubwo uzaba wimwe muri yo Dore impagarara dore urusobe rw'ibyibazwa Dore umubabaro utigeze kubaho Isi izaba nk'itayi umurongo Kubw'ibizaba bisohoyeho Mbega umunezero utavugwa Kubirimbishirije gusanganira Yesu Ubuzima bw'amarenza munsi Nakongera kwibukwa ukundi Ubuzima bw'amarenza munsi Hehe nakongera kwibukwa ukundi Ntituzicuza igihe twatanze tumwumvira muri iyi si Tuzaruhuka tuzanezerwa tubonye Yesu twategereje Maranata, Maranata Maranisha nyimi wabaro kubwira nayo magambo Maranata, Maranata Maranisha nyimi wabaro kubwira nayo magambo Ntituzicuza igihe twatanze tumwumvira muri iyi si Tuzaruka tuzanezerwa tubonye Yesu twategereje Maranata, Maranata Maranisha nyimi wabaro kubwira nayo magambo